Nshuti bavandimwe mukurikiye iyi channel, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Iyi rero ni channel nzajya mvugiraho, tuzajya ducishaho ibiganiro mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Nitwa Claude Gatebuke. Ni mukande kuri subscribe, mukande no kuri ako kantu k'inzogera kugira ngo mujye gukurikira ibiganiro tuzajya ducisha kuri iyi channel. Kuri iyi channel rero, ibintu tuzajya ducishaho ibiganiro, akenshi turashaka kuvuga ibiganiro n'ibitekerezo Abanyarwanda batekereza ariko batinya kuvuga. Tuzajya ducishaho ibiganiro by'amoko menshi: hari imyidagaduro, hari imikino, hari amakuru, kuyasesengura, ibintu byinshi cyane bitandukanye. Hari ubuzima rusange, hari amategeko, mbese ibiganiro byinshi cyane bitandukanye. Kubera ko rero tuzajya tuvuga ibiganiro bidasanzwe kandi ibitekerezo abantu batekereza ariko batinya kuvuga, turabizi ko hari abazabikunda. Hari benshi babitekereza ariko batinya kubivuga, noneho hari n'abandi benshi badashaka ko bivugwa. Ubwo rero abo bizashimisha tuzabibona muri za like, tuzabibona no muri za comment, muri za commentaire, n'abatazabikunda nabo kandi tuzabibona muri za like no muri za commentaire, za dislike na za commentaire. Gusa mwese mukande subscribe kugira ngo mujye mukurikira ibyo biganiro. Hagati aho rero, ikintu dushaka kugeza ku no muri ibyo biganiro ni uko tuzajya dusubiza n'abatwandikiye n'abagize abatwoherereje ibitekerezo. Gusa uru ni urubuga rwo kwisanzura, kuvugiraho ibitekerezo umuntu atekereza, mbese ukwishyira ukizana gusesuye, kutaripfana, kutaniganwa ijambo, nizo nshingano z'iyi shene ya YouTube. Ngaho rero abatari babikora ni mukande subscribe, abandi mukande no kunzogera kugira ngo za video nizisohoka muzajye muzibona, kandi tuzajya tuzisohora ari nyinshi. Ubwo kandi dutegereje n'ibitekerezo byanyu. Rero no muri ibyo biganiro tuzajya ducishamo n'amasomo, ariko haza harimo no gusetsa n'utuntu tw'imigani y'imigenurano, imigani, udukuru mbese dushimishije, ariko turimo n'amasomo. Twizere rero ko muzadukurikira muri benshi. Murakoze rero kandi mugire umunsi mwiza.